Nta soni. Usiko nakudunda nkambona ngo ureshe utyo. Musaza nsigaye ndi kadogo. Ugize ngo nta soni. Sha bro nkubwira ukwiye kungurira ngiye. Icyo kintu kirakora kabisa. Reba icyo utangiye kurera nta kintu uratangira. Ngira no muri duel ibintu biri buhabere. Aranyima. Iki? Usinyweni. Oui. Shubite se. Ugeze? Ngo? Strong. I don't want peace. Ngo nyuma y'isaha. What? Hey! Usiko namaze kwitegura. Nashoje. Utumye ngiye nari nogeye ubusa nkambarira ubusa. Wambona? How many times would they tell? Ibyo uri kwigira ntago bize inshuti yanjye cyaka kimeze nabi. Okay. Nyuma y'isaha reka mbe ngutegereje ubwo ngubwo. Great tomorrow location kuri WhatsApp. Sawa. Poa, gira vuba rero. Noko. Ana. Bimeze bite? Bimeze neza. Bimeze neza. Tuyiturutseho. Mw'iki gitondo byutse urohamo udukanzu urwa rusiga. Ego ko cyane. Ubu ngubu uguranyije ngiye gutambaza ngiye ku muri star. Urambaza iki? Komera kuba uryamye ubyukishwe n'icyama. Indi uryama. Ngese ndi wowe. Uryama petit, jya kuryama. Mba mubwire rero Dana ibintu tujye tubicisha mu mucyo, tujye tubicisha mu mucyo. Ni gute nzajya guhaha? Nkaza nkakubura, nkakoropa, nkajya no mu gikoni nkateka, ndarya gute se? Ugomba kubikora kuri petit frère. Hakwiye. Ujye unyubaha ndi mushiki wawe. Ndakubaha ariko nawe jya wiyubaha nanjye unyubahe. Wavanye agasaku hejuru. Akahe gasaku? Iyihe mva bro. Urabona ko ibintu byagoranye ukazi bakenze kuduhemba, urabona n'ubu biri bugende bite? Ni ugushaka ubundi buryo nyine tukishyura. Uburyo bundi ubwo bumeze bute? Tujye kwiba? Mbese inzu tuzakomeza kuyibamo ku mitwe, urabona bizaduhira. Umbaze nkubaze kuko ngiye kutuvugana amafaranga nyateganya kuwa kane w'ikindi. Njye rero nta n'igihe nyateganya mfite. Kwanza noneho nciye n'umurongo nta nubwo uri burenga aha ngaha. Uziko ndi mushiki wawe mukuru cyangwa? Uzabona umuntu akubaha kubahe cyane urengere nawe. Ngaho ziba nabyumva. Ubu se amafaranga ariko kujya kwishyuza kuri kwezi ari? Ntago wariye, wari wabwirwa wari waburara. Ngaho mama amafaranga njye guhaha tubone uko turya. Aha nabivuga nimba nakubwiraga reka. Sigaye numva ngo usigaye ugenda muri bwa buhungu buba mu nzu zacu. Umukaryamana da ngo ubwo bakaba barishyuye. Gusa ubwo ngubwo nyine urumva biri kugenda bite? Ndabizi si nyine biragenda bite. Okay, none wowe ongera ugezeho ku mukozi washize wabigenje. Gute? Njye nongere ndyamane nawe aho ngaho kabisa. Urashize none. Ubwo uzi wowe imbaraga nakoresheje mu kwezi gushize. Uzi zaragiye wongere uzikoreshe. Nzikoresha ute? Naragiye mu inzoga ndi umudivantiste najya nywa n'inzoga. Uzongere uzinywe. Umuhogo wazinyuzagamo se warazibye? Ikibazo si ukuzinywa bisaba ko nawe nzimunywesha. Wongere uzimunyweshe. Muyo nkuye. Ako si kutagira ubwenge. Inzu ku 100,000 waburi mu 10 byo kunywesha umuntu kugira iyo nzu iveho. Hakuri umusazi uzi uburyo uriya mukobwa anywa. Uko angana nikanywa. Usanga uri 300,000. Ye uriye. Umva basume. Iki? Ujye ugira ikintu wubaha. Uri kumva we kadogo? Nta soni. Usiko nakudunda nkambona ngo ureshe utyo. Musaza nsigaye ndi kadogo. Ugize ngo nta soni. Uri kadogo nyine ujye umenya ko nkuruta. Mugani. Nagukubita bakubita wanyu nubwo ndi mwene wanyu. Nabura gute se kuba kadogo kandi usigaye afite abasore bakurwanirira. Siba. Akusume tujye tuvugishwa. Ndeba byonyine undebe unyitegereze. Njye na turaduhungu. Yego. Tunuka n'igikara. Wamenye gute ko tunuka igikara? Ntago twirwa tuca hano tubona. Hano avuze ko bajya kutwishyura mukiryamira. Mwumva imiziki nkaca nka ebero yawe winjira product iri cheap bigeze aho ngaho. Banzu ndebere unyitegereze. Ariko niba nari kugira product iri cheap amafaranga wishyuze kuno kwezi ari 300,000. Ariko wagiye wumva ndi umukobwa mba nkeneye ibintu byinshi. Yego. Sibyo? Wese umuhungu ni cyo ukeneye byonyine. Saga panaro si umupira si inkweto simbona ubifite. Aho ngero mba nkeneye ibintu byinshi pe. Ku munsi urabizi ku bintu munsi. Ubwo se ubwo urumva reba nko ubwo na make up zashiranye. Ubwo nimba arayifite ngurise. Reba ukuntu usa nta naka make up umusunda agenda nsa gutya. Shaka 15. Muvangire ibyuma by'amoko yose. Nayo ufite rero. Yaza. Unikope. Yaza se tubana mu nzu se ntawe koraho nyine se ubuze 15. Ese yayandi ubushize wabamwe rero wari wansabye. Aho wari wayakuye n'ubundi wongera ushaka kundi wiranje. Nanone nsubire gukora amakosa. Aye makosa. Ese ubundi wowe wagiye wowe nayo ufite. Yakuje atambona se? Nawe yakujyaho. Akunda indive. Nose yakuje atabona yaje kuzuraka insiramu yanjye gute? Ashaka indive. Nta madive utunga abagore babiri. Ewe we. Azondera katari umugore wawe n'ubundi. None se niki? Azondera abaye icyo ubonye. Abaye iki se nyine kuri wowe? Iki ntacyo abaye. Video kujya gukora 500 bikava amafaranga yo gukoresha n'ikindi kintu icyo cyose. Akubwo ubura hano uriya mukobwa yabyemera. Kuki sangwa byemera? Akatureka ukwezi kumwe ukundi kuberayo. Kwa gatatu n'ukwa kane nako bakugereka ureba. Muriza so. 300 bikonsoma mu minsi ngahe se uri imodoka wateresheje irangi? Narayakoresheje. Wavuze shaka waryamanye ukwezi bikahita bihwaniramo. Umva sumenye. Nakubwiye ngo ukomeza kumfata nka product iri cheap bigeze aho ngaho. Nta soni. Njye ndyamana turaduhungu. Nakubwiye gute? 300 se naryamana nabo bigohaniramo. Naba ndi kubagura cyangwa baba bari kungura. Ahubwo naryamana nabo bakama nayo 400. 400. Umva nkubwire Dani ibyo tubireke. Njyewe nuramuka ugiye kwishyuza ubutaha ukagaruka utazanye amafaranga njye nzajya kuyibikuriramo. Bakoramo se n'ababashyizemo. Hanyuma ku buryo nzicwa n'inzara hano twebwe mu rugo baradusigiye inzu zo kwishyuza. Umva ibyo bintu byazakunda. Ntuzibeshye numve ngo hari n'umwe wakuyemo none cyangwa wamurebye nawe. Wa mugani se ko bagu. Reka bana basore reka nkubwire nubwo abantu kigikarana abana beza. Impamvu bishyura ku itariki. Itariki zigera baba batwishyuye. Ntago bajya kugorana nka babandi. Ubuse twongeye dusubizemo ba bakobwa ukuntu baduteshaga umutwe. Kwishyura byabaga ari ntacyo tuvuganira. Nta bintu nk'abavandimwe. Nzibeshye numve hari umuntu wakuyemo nkaho ari wowe wabashyizemo. Hanyuma ngeze nzaza nkomezwa n'ico n'inzara ngo nuko wagiye ukaryamana nabo. Turajyana kuri iyi nshuro. Abase shaka babiri. Amadini abiri ajya yivangira. Hanyuma njyewe waraje none nigukoge ngaho yishyura ukwezi yakwishyuriye. Kandi ikindi nta n'imbaraga nifite. Ibyo bintu biguhangayikisha aho ndaguha ubufasha. Bw'iki bw'amafaranga. Genda uyatanga urabo baye umugabo. Gira utubufasha bwo kongerera ubushake n'imbaraga mu gikorwa. I don't want peace. Ubuhe bufasha? Kugurira ikinini. Kiki? Cyo gutera izo mbaraga nyine Viagra. Uyinywe uyivange na puturi. Aho ngaho uragenda ibintu bikore neza nibidakunda. Tamenya ko umuti w'abakongomani wabaye pirate. Hakuri umusazi. Aho ngaho nibitanakunda nabo turemera tuzane na Viagra y'inka. Njye nkoresha ibinini kugira ngo mbone ubukode bwo kwishyura inzu kuri uwo mugome. Ahubwo se amafaranga ugiye gukoresha ugura ibinini wayazanye nkayajyana nkamuguriramo inzoga nkongera nkakora nk'ibyo nakoze ubushize hanyuma ukabavunza amahoro. Asha imbuta buturumva ziri umubumbe. Viagra itarengeje 500 bya 2 bikaba 1000. Na puturi ya 2 3000 bagera njye mbigo. Njyewe utazaza ujya kubishyuza ngo uzane amafaranga nzigirayo. Umva seka nkubwire noneho reka nzajya mbishyuriza ku gihe sibyo? Ariko umuntu ugenda usagarira abandi bantu ubwo ngubwo umva ikiriho Dana ibyo bireke ikintu kiriho ngiki ukwezi gutanuramo uko ugiye kwishyuza ni wishyuza ngo uzane amafaranga nzigira nyabake nibatayama nzahita mbaturumburamo. Oya ni ibyo nzabishyuza nyine shaka ibyo uteka. Bitatu z'ugurumva byamari. Kariyo mfite. Shaka 10,000 ngiye ngende mukorera umuti. Okay kankwereke. Shaka 10,000 bikura ubyikopesha. Ndabikura he? Nge nzagishyura ntabwo byarenga ugiye ntayabonye. Hano hari suhari ngiye ngo ngende mwaka amafaranga. Aho ugiye ntabwo kwa bezi bayaguha. Genda mwivuganira yagutiza ubundi. Okay nta kibazo no amafaranga ndayabona. Ako bundi yavuye muzabona naryari. Kuwa kane. Muhamagara mbere ko kuwa kane hagera abanza zihana. Hanyuma se uraburiye. Ngiye nshaka ndare hanze, nshaka ndare mu kigunda, nshaka ndare nzerera. Ariko ibintu byo mu nzu murare mubikemura. Nyine murare mu nzu murakemura ibyayo byo kwezi kose. Tayari rero ikintu nakwisabira naza akajya muri iyi nzu. Uzinduke saa 12 uzumese ibyo twaraye. Ngera karete n'umufuzi ibyo ngibyo ni ibyanjye. Ndahita nza sohoye ibyo wasohoye. Hako nanjye. Ibibazo by'inzu nzongera kubiva mu kwa 8. Karibu rwose nimwicare muri resitora narega ni iwawe. Ni iwanjye. Ni iwawe n'ubundi akaba iwanjye kuko mpakodesha ariko iyo igezemo hahita haba iwawe. Kimwe n'uko iyo ndimo mba meze nanjye nk'umugabo. Ubwo nta gahiri. Tukwakiriza iki? Ko nawe na Amstel rwarahize. Akira. Mukore za zeste nyine ujya ukora turi kumwe mu kabari. Njyewe nkaba mpizeye ko ibintu muba muri munani. Njyewe mba nahaze. Kandi njyewe nta nubwo mba mbishoboye njyewe nywa marike. Ariko nyine oya mba nzifite hariya mu kanya nditamo. Undi uri gusoma. Kongera gusoma. Okay. Ikindi uri mwiza. Siko nta yindi nzu najyamo se. Urabeshya. Inzu yawe niyo nziza kuko niyo ninjiyemo na parufe witereye mu kiba. Bose mba numva ihumura. Kandi ikintu urasa neza. Seka ariko njye mba numva wahora unsekera. Oh yes. Ngiye useka neza. Nawe wajya ugabanya. Reka ntabwo wabyumva. Oya soma. None se ko uri kumbwira ngo nsome aho utazana ngo oya gusoma bituma umuntu nyine atakubwira. Mukandaje ndasoma babiri. Okay. Kano gakanzu ko ngakunda se. Uzangura akandi gasa nako. Baho ujya ngo se cyangwa kutari umukobwa ngo nzagutize. Mwambare se. Bikaratwiganiriraga. Shaka kuzampindura umukobwa. Ikindi rero hari ikintu nashaka kukubwira pe. Ah, rwose mbwira ni iki ntakumva. Ndashaka amafaranga y'inzu. Mbera kandi amafaranga y'inzu. Empagi kogiri. Musaza wanjye amereye nabi. Nta kwezi mwarakubarekeye. Ese ageze hano? Continue. Ntabwo njya nkunda kumubona. You think say they wise? None se ko yambwiye ngo ndyamana namwe ngiki ibintu byinshi nk'ibyo ngo nabarekeye ngo amafaranga ngo y'inzu ngo kubera ngo ndyamana ngo nawe se ibyo bintu nk'ibyo aba yarabikuye he? Aya ubwo yabwiye n'iki se ko turyamana? Tabizi se? Ubwo muri we harimo uburayi ubwo aba anasambana mu mutwe. Yes we. Continue. Ahubwo se amafaranga. You are a bad guy. Hello? Hanze. Kanze ngurebe. Niko amafaranga. Kanze tuvugane ndetse mbanze nganire na Petit Frere yari hanze ndaje. Bimeze bite kuri kumamagara? Ibintu bimeze neza ahubwo wowe ngo munzu byifashe bite? Mu nzu se uriya mukobwa katangiye kumbaza amafaranga y'inzu. By'amafaranga mureke nama bamugira zanye do. Ugiye kudufata. Bikora ibibi. Za Viagra nyine. Ugiye kutunywera rimwe ari tubiri. Natahita guha amezi 3 y'inzu bamenya ko Viagra zitagikora neza. Ikindi kiri burengeho nyuma yo kubinywa tugendere muri rya cupa rya rikeri ryacu naryo wongere usomeho. Ibindi urabimbaza inzu nzongera kumva ikibazo cyawe mu kwa cyenda. Why are you running? Ubwo nushaka kunyica. Kwishe nte ubundi Viagra akazi kayo nayo kongera imbaraga ndakubwiza ukuri. Aho tugira imbaraga zimeze nk'iz'ifarashi. Zanambi. Ntago nakubeshya ifarashi yacu gajumo ngahetse icumu. Uri kumva rero ngura umukobwa uhetse vide noneho. Kari binini. Fike ibintu izo mbaraga zazo nuko ari nini nazo. Ukatihara mu gikorwa fata. Urabyumva? Ibikurikirana nta kibazo urambwira. Sawa. Kandi nizere ko ibintu bigende neza. Sawa. Kinini cyane ndakizeye. You are a bad guy. Gisabikuye. Yara muri frigo asanga arimo se karako kare kashize. Okay nta kibazo. Aha. Mbizi kuri bwijyane natinze se. Nta kibazo. Twabanza tukinyabya mu cyumba nyine tukareba uko twigenza. Nakubwiye ko nyine nshaka amafaranga. Ko musaza wanjye amereye nabi. Yes we. Indaya mbaya. Kandi ni muzaza kwiyishyuriza rero ubwo numva ko nabishakaga. Oya nta kibazo wowe ngwino tugende mu cyumba ibindi tu. Mu cyumba se? Ntabwo bikunda pe. Ntabwo bikunda. Oya ngwino si ibisanzwe se. Ndi mu minsi. Ndi mu minsi nyine sura nta kintu wumva. Uri? Uyu munsi nagiye muri period. No. Iki? Ubaye iki? Tujye mu cyumba bitaraba nabi. Ntabwo bikunda pe. Ntabwo bikunda. Ko umuntu agiye gupfira imbere yawe koko. Ubaye iki Titi? Nsabira gukonja Imana itagukunda ikaguca akazuru wambabariye tukajya mu cyumba. Oya ntabwo bikunda pe. Ntabwo bikunda. Shabroka nkubwira ukwiye kungurira ngiye. Icyo kintu kirakora kabisa. Reba icyo utangiye kurira nta kintu uratangira. Ngira no muri duel ibintu biri buhabere. Aranyima. Iki? Usinyweni. Ye baba we. Icyo kintu uzi imbaraga zacyo bo. Uzi ibintu cyagukorera ubwonko nta kintu ukoze si bwo. Kuki wabinzanye umunsi wo gahamba? Icyo kintu utabonye ukuntu bigenza. Cyana kwica icyo ngicyo ni ikintu kibi. Why are you running? Titi! Wa Ruganda. Gira agaciro ntutayihura nyabuna. There will be no peace for the man who does not want peace.